Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, igitondo cyiza cy'amahoro, igitondo cyiza cy'umunezero, Imana yakurinze, Imana yandinze, ni ukuri mfasha tuyihereje icyubahiro, haleluya, haleluya. Reka dushime Imana muri iki gitondo ko Imana yakugiriye neza, ikakurinda, ikandinda, ikarinda imiryango yacu, nibyo gushimirwa. Mana yacu, Mana ikomeye, turagushimiye muri iki gitondo, tugushimiye kugira neza kwawe, uri Imana y'amahoro, uri Imana yo kwizerwa. Girira neza mwene data udukurikiranye kuri channel yacu yitwa Dufite Imana TV, umuhe umugisha, kandi na buri wese uzumva iri jambo, Uwiteka umuhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, tubahaye ikaze na karibu kuri channel yacu yitwa Dufite Imana TV. Niba utarakora subscribe uyikore kugira ngo ubashe kujya ukurikirana ijambo ry'Imana umunsi ku wundi, muri sharing, comment. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Itangiriro ibice bibiri, turasoma n'umurongo wa 18 avuga ngo, kandi Uwiteka Imana iravuga iti, si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Imana ishimwe, haleluya. Ntabwo ngiye gusezeranya, ahubwo ndi kuvuga ku kintu cyitwa umufasha. Ubundi umufasha mu buzima, amafaranga yakubera umufasha. Imana ishimwe, haleluya. Imana ihimbazwe. Umugore wawe yakubera umufasha, umugabo wawe yakubera haleluya. Imana ishimwe. Mbese ni ibintu biri magirirane mu buzima bwacu, amen. Amafaranga yakubera umufasha, umwana wawe yakubera umufasha mu buzima bwawe, ushobora kugufasha imirimo ya buri munsi. Ariko hejuru y'ibyo byose ndavuga ku mufasha ariwe Mwuka Wera. Imana ishimwe. Abantu batakaje umufasha ariwe Mwuka Wera. Umufasha ukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Imana ishimwe. Mwuka Wera ni umujyanama, Mwuka Wera ni umurinzi. Imana ishimwe. Mu buzima bwawe mama, ukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Papa, mu buzima bwawe ukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Umaze igihe kinini uri wenyine, umaze igihe kinini udafite Mwuka Wera. Imana ishimwe. Umuntu udafite Mwuka Wera aba ikigenge mu buzima bwe. Umuntu udafite Mwuka Wera ariyobora, ariko umuntu ufite Mwuka Wera ariwe mufasha. Imana ishimwe. Mwuka Wera ni umujyanama, haleluya. Umuntu ufite Mwuka Wera, haleluya, ni umujyanama mu buzima bwe. Imana iguhe Mwuka Wera. Imana ikwambika imbaraga zo kwakira Mwuka Wera mu buzima bwawe. Imana ishimwe, haleluya. Ngo si byiza ko umuntu aba wenyine, areka muremere umufasha umukwiriye. Imana ishimwe. Imana iguha umufasha mama, Imana iguha umufasha mukobwa, Imana iguha umufasha mu buzima bwawe. Azakuyobora, azakugeza ku byo ushaka. Imana ishimwe. Umuntu ufite Mwuka Wera ntabwo yiyobora. Umuntu ufite Mwuka Wera aba afite andi mabwiriza agenderaho. Imana ishimwe. Kristo dukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Imana ishimwe, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, haleluya, haleluya. Turaza gusenga dusaba umufasha ariwe Mwuka Wera, kuko mu buzima bwawe ukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Mwuka Wera uramukeneye. Imana iguhe Mwuka Wera mu buzima bwawe. Nubona Umwuka Wera, nubona umufasha, haleluya, ariwe Mwuka Wera, azakuyobora, azakugira inama, azagufasha muri byose, haleluya. Imana ishimwe. Umuntu ufite umufasha ariwe Mwuka Wera, iyo agiye kugwa mu cyaha, Mwuka Wera aramukebura. Mwuka Wera aramubwira ngo ibyo uri gukora si byo. Imana ishimwe, haleluya. Ukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera.
mwene data ukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Mama ukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Papa ukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Mukobwa ukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Niwe uzagufasha muri byose, niwe azakubera umujyanama mwiza, azakuyobora. Mana ishimwe, ukeneye umufasha mu buzima bwawe. Turaza gusenga twinginga Imana kugira ngo Imana ikoherereze umufasha ariwe Mwuka Wera, azajya kuyobora, azajya kugira inama, azakubera umuyoboro, azakuyobora umuyoboro mwiza mu buzima bwawe. Mana ishimwe. Haleluya, haleluya. Mama ukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Musore ukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Itorero dukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Abakristo dukeneye umufasha ariwe Mwuka Wera. Imana yo mu ijuru ibaha umufasha ariwe Mwuka Wera. Mwuka Wera mukeneye mu buzima bwawe. Mwuka Wera mukeneye mu bana bawe. Mwuka Wera mukeneye mu kazi. Mwuka Wera mukeneye mu buzima bwa buri munsi. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Tugiye kwinginga Imana muri gitondo, tugiye kwinginga Imana muri iki gitondo kugira ngo Mwuka Wera agaruke mu buzima bwawe, kugira ngo Mwuka Wera abe mu buzima bwawe, kugira ngo Mwuka Wera agaruke mu bana bawe, kugira ngo Mwuka Wera aze mu buzima bwawe, aze mu mugore, aze mu bagabo, aze mu bana. Ukeneye Mwuka Wera ariwe mufasha, azakuyobora, azakugira inama, azakuyobora muri byose. Mana yacu, Mana ikomeye, ndagushimira Uwiteka. Reka uyu mumama umuhe umufasha ariwe Mwuka Wera. Reka uyu mugabo umuhe umufasha ariwe Mwuka Wera. Reka uyu mukobwa umuhe umufasha ariwe Mwuka Wera. Reka uyu musore umuhe umufasha ariwe Mwuka Wera. Azamuyobora, azamugira inama, azamufasha muri byose. Uwiteka, gira neza buri wese, gira neza Mwami buri wese. Mana azahagara ashima izina ryawe ko wamuhaye umufasha ariwe Mwuka Wera, mu izina rya Yesu Kristo, amen.